Blog Talk Radio. Shaka radio iteme, mwumve radio iteme. Ni radio yacu, ni radio yanyu. Radio iteme, ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez la radio iteme, écoutez la radio iteme. C'est notre radio, c'est votre radio. La radio iteme, c'est le centre, la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Ikiganiro cyacu kidasanzwe cyo kuri uyu wa 16 kwezi kwa 10 mwaka wa 2020 muri kumwe nanjye turashimye Jean Paul mu kiganiro cyacu kidasanzwe aho ngiye kubagezaho ingingo ngufi cyane ebyiri z'ibyo nari narabasezeraniye nzagaruka mu kiganiro kubibabwira nkabibabwira imuzi cyane cyane ko hari andi makuru twa tugikurikirana icyo gihe uyu munsi rero nkaba naje ngira ngo mbabwire ibyo nari nabasezeranije. Ni mu kiganiro cy'ubushize uyu munsi na JP ubona nababwiye ko hari inkuru yari yibajweho byinshi y'abanyekongo bakoreye uruzinduko I Kigali bikagaragara bifotoza mu rugwiro hamwe ndetse na Kagame abantu benshi bakayoberwa impamvu y'urwo ruzinduko ariko rukaza kuvugwaho byinshi mu bitangazamakuru rinyuranye ndetse n'itangazamakuru mpuzamahanga. Aditeme rero nk'uko nanabi basezeraniye twari tugikeneye kumenya amakuru make hajyanye n'iriya delegation. Delegation yari igizwe n'abakongomani bavuye muri presidence ya Repubulika ya Congo ya muri presidence ya Tshisekedi ubwo bari baje I Kigali mu Rwanda nyuma bakaza kuhava bajya muri Egypte cyangwa se muri Misiri. Bamwe mu bakunzi bacu rero baratubwiye bati uru rugendo rwaba rusobanuye iki kugira ngo izi ntumwa zive I Kigali zirangize zikomereza urugendo rwazo mu Misiri. Twahoze twibaza ndetse ngiye ubwanjye naravuze ni icyo gihe ko nabaga ntaramenya amakuru atandukanye cyangwa se atandukanye nayo mfite uyu munsi. Nanavuze ko nkeka ko kubera ko guhera mu kwezi kwa kabiri leta ya Congo niza bifite chairmanship cyangwa se ubuyobozi muri African Union nyuma yaho Africa Decide izaba irangije natekereje ko barimo bajya gushaka amajwi kuko byajyanaga n'amakuru arimo avugwa y'iyi chairmanship akenshi ntabwo bafata ari amatora for granted ntabwo bafata ari amatora ngo kubera ko twamaze kwiporta ari twe tugezweho habaho n'ikintu cyo kwerekana za priorite zawe donc bikaba byakumvikana ko kohereza intumwa mu bihugu bitandukanye byaba bifite ishingiro ariko nyuma yaho tumenyeye icyajyanye ziriya ntumwa ko zitandukanye gitandukanye n'ibyo kwiyamamaza nifuje ko twagaruka tukabwira abakunzi bacu ibyizo by'urwo rugendo cyangwa se bw'izo ntumwa I Kigali n'ahandi muri Afrika. Aho twashoboye kumenya ni izo ntumwa zavuye I Kigali zikomereza muri Kenya, muri Egypte ndetse no muri Afrika du Sud. Kigali, Kenya, Egypte, Afrika du Sud. Ntabwo mvuga ko uko mbivuze ariyo ordre zagiyemo ariko ibyo bihugu uko ari bine ni ibihugu ziriya ntumwa zagombaga kunyuramo zitarasubira muri Congo I Kinshasa. Izo ntumwa rero zaje reka mbanze mvuge icyazijyanye reka mbanze mvuge yenda izazibanjirije kuko ari nacyo cyatumye yenda zinahaguruka. Hari izari zazibanjirije zitigeze zivugwa izo zikaba zaragiye muri biriya bihugu mvuze izo ntumwa zikaba zaruhijwe na Kabila Joseph
bikaba rero nk'intandaro ari uko nihanganire gato intandaro yabyo bikaba ari uko mbere gatoya yuko Joseph Kabila muzi twashimye cyane ko yavuye ku butegetsi atabanje kumenya maraso arenze ayamenetse mbere, tukanavuga ko atanze urugero rwiza rwa demokarasi. Hari amasezerano yari yakoranye n'iri shyaka rya Etienne Tshisekedi IDPS, murabyibuka ko bari bavuye gusinyana na ba Fayulu ba Moise Katumbi hariya muri mu Busuwisi, ariko igihe bajyaga kugira Kinshasa Perezida Tshisekedi we sinyatiha ye ntiyari igihari. Abantu benshi bavuga rero ko habaye ubwumvikane hagati ya Kabila ndetse na Perezida Fatshi cyangwa se Tshisekedi, mbare ne kumwita mu izina rye rya kabyindiro, noneho bakumvikana ko haba hihererekanya bubasha. Bimwe muri ayo masezerano ntabwo ndi babeshye ko mbizi, gusa amakuru twizeye ava ku isoko yemeza neza ko ibihugu byabigize mu ruhare harimo Egypte, Kenya na Afrika Sud ndetse n'amahanga hirya no hino, nkuko nababwiye hari n'amasezerano yagiye asinyirwa ku mugabane w'Iburayi, ariko u Rwanda mu nama ya mbere ntabwo rwari rurimo. U Rwanda rwaje mu nama ya kabiri cyangwa se rwabaye involved mu bwa kabiri. Nyuma rero ibyakurikiye bavuga ngo uko byagenze bari umupfu murabibona, ari gufungwa kwa kamere Vital Kamere, ari ziriya ntambara zihari hagati ya Ronsard Malonda nako ya PPRD cyangwa muri FCC kubiriya kurekondiza Ronsard Malonda wo muri Commission Electorale, n'ubu ndetse imyigaragambyo ihoraho abashyigikiye PPRD cyangwa FCC na IDPS ziriya ntambara zihoraho za buri gihe, niyo myigaragambyo iragaragara nta gushidikanya ko umwuka cyangwa se ishyamba atari ryeru hariya muri Congo. Hari n'ukuruntu runtu ibyo rwose ni ibintu byo gutega amaso kandi mukabikurikiranira hafi, kuko kuva Perezida Tshisekedi yajya ku butegetsi asa n'uwatangiranye na crise. Kuva kinjira muri presidence ntabwo arigera na rimwe guverna hatari ikintu kimeze nka crise. Imyigaragambyo izo conflict haba muri sena, haba muri executive, ahantu hose yafashe decision muri justice no mu gisirikare, hose byagiye biba induru idasanzwe, imyigaragambyo, kutumvikana, guterana amagambo kugera n'uyu munsi. Gusa asa naho nawe yagiye akora etape par etape kugira ngo abashe kureba ko yavana yenda ibihato muri ko yavana ibihato muri mu nzira kugira ngo azashobore ku guverna nka perezida ariko atari influence na majorite y'ishyaka. Basa nabo barabasanga bafitanye ubwumvikane ariko wenda badafite agenda politiki imwe. Ibyo rero biri muri ntabwo nakwirwa mbabwira ko ari ibintu mbese najya kuva ngo nisesengura, ni ibintu buri muntu wese yibonera cyangwa se mubona muri iriya governance ya Perezida Tshisekedi. Ariko uko bigaragara nyine Kabila ntiyigeze ashimishwa na rimwe n'icyo kintu bavuze ko ari arrogance cyangwa se ko ari ugushaka kunyuranya nibyo bumvikanye mu minsi ya mbere. Nibwo rero nawe mu minsi yashize bisa nkaho bavuze ko bigaragaza ko yavuze ko Kabila na coach Tshisekedi arimo anyuranya nibyo bumvikanye, amakuru dufite yizewe akavuga ko Kabila ubwe yohereje intumwa zitigeze zigaragara yenda kuri video nkuko mwagiye muzibona iza Kabila kandi na kwiza Tshisekedi, kandi birumvikana ntabwo zo yenda zari zo mu president, ntabwo yaba ari visite officielle. Inzandiko zo mwarazumvise zanditswe zandikirwa oni zikandikwa
zandikirwa African Union na bari abagenzi ba president bagize uruhare muri ubwo bwumvikane. Nagira ngo mbwire abadukurikiye bakunze baraditemeko ibyizo nzandiko nabanje kubikemanga ariko naje kubibaza na source ntashidikanya ko ibifite hamakuru inyemerera ko koko izo nzandiko Kabila yazikoze zoherejwe mu mahanga zisaba ko ndetse communauté internationale yintervena mu bwumvikane buke buri hagati ye cyangwa se ya Tshisekedi na Kabila ariko bishingiye ku kunyuranya n'amasezerano bagiranye ubushize. Izo ntumwa rero n'urwo rwandiko zimaze kugenda, Tshisekedi nawe yasanze ari ngombwa ko abantu basobanukirwa n'ubwo bwumvikane aho buturuka, ndetse bikaba rero ari byo byatumye izo ngabo zihaguruka zikava muri Kinshasa zinyura hahandi hamwe naho iza Kabila zagiye ndetse naho izo nzandiko zagiye. Nkuko nabibabwiye rero, ibihugu izo ntumwa zagezemo zagomba kunyuramo ni ibihugu byagize uruhare rukomeye cyane kugira ngo bikonvenke Kabila ko bava ku butegetsi ariko akazamo ayo masezerano, harimo Kenya, Egypte, Afrique du Sud, u Rwanda rero narwo rukazamo mu nama ya kabiri kuko ngo haramaze kuba za contact zirenze imwe. Ibizakurikira rero tuzabibamenyesha, ndimo ndabikurikiranira hafi cyane kuko harimo ubushyamirane budasanzwe kandi tutazi aho bushobora kujyana uyu mubano cyangwa se ubwumvikane buke hagati ya Perezida Tshisekedi ndetse na Perezida Kabila. Ibyo rero mu gihe bibaho, imyigaragambyo irakomeje ku mpande zombi, ndetse amakuru y'uyu munsi yo yavuzwe n'itangazamakuru mpuzamahanga ndetse n'itangazamakuru bya Kinshasa mu YouTube zivugira Kinshasa zivuga ko umunyamuziki cyangwa se umuhanzi w'icyamamare Chala Mwana yafunzwe uyu munsi kubera indirimbo bise ko ari agasomborotso. Iyo ndirimbo rero ikaba ari indirimbo ngo ashobora ko yaririmbye arega Perezida Tshisekedi ubugambanyi, avuga ko amasezerano yagiranye na Kabila yateye umugongo kandi wakavuga ko ari wamuhesheje umutegetsi cyangwa se ari wamuhaye ubutegetsi. Ntabwo rero iyi nkuru igamije kubabwira yenda uko ikibazo cyarangiye cyangwa uko kizarangira kuko birasa nkaho ariho bigeze. Inkuru ni bwigitangira, tuzakomeza kuyibakurikiranira umunsi ku munsi, ariko kugeza uyu munsi nuko nguko bihagaze. Umwuka mubi urakomeje hagati y'aba perezida bombi, ndetse amashyaka yabo uko ari abiri nayo ntarashyamiranye, abayoboke bayo barashyamiranye. Ubwo ndavuga amashyaka haba muri Kongere cyangwa nako muri Sena, murabibona ukuntu baterana amagambo mu muhanda amashyaka yabo nayo abarwanashyaka babo nabo barashyamiranye, ku buryo mu myigaragambyo bagenda babaha iminsi itandukanye kugira ngo hatavamo ibintu byo kuba bashobora kurwana cyangwa se hakavamo n'ubwicanyi. Kugeza uyu munsi harimo abantu bamwe bigeze kubura ubuzima muri iyo myigaragambyo yabo yabaye bwa mbere, ubu rero bakaba barabifatiye ingamba. Nizere ko bizakomeza nk'uko tubyifuza cyangwa se nk'uko nabo ubwabo babyifuza, noneho hakabamo demokarasi yo kugira ngo berekane ko bashobora gutandukana mu bitekerezo ariko ubushyamirane ntibuze kuvamo kumeneka kw'amaraso. Reka dukomereze iyi nkuru yacu nubwo atari no kuyivaho kuko birasa byose biranafitanye isano. Ni inkuru mwagiye munakoyisomeka kenshi ku mbuga nkoranyambuga, haba kuri Facebook cyangwa se mu itangazamakuru ry'i Bugande, cyane cyane ikinyamakuru Chimp Report cyanditse kivuga ku basirikare barunzwe ku mupaka wa Congo, abasirikare akaba ari mu gihugu cya Uganda. Abo kandi bakaba barunze ku mupaka wa Congo nyuma gato y'aho amatora hagati y'umucamanza w'u Bugande n'u Rwanda bari bamaze guhangana, uw'u Rwanda akaza gutsindwa, uw'u Bugande agatsinda,
akamurusha amajwi agera hafi kuri 50. Ibyo byabaye ni mu rukiko rwirahe, aho bavugaga ko umunyarwanda witwa Emmanuel ugira shebuja yarahanganye n'umugande kazi umaze igihe akora irahe, ndetse yarari muri manda ye ya kabiri ya mbere, iyi ni ya kabiri yiyamamarizaga, ndumva yitwa Sebutinde, Justice Butinde. Leta y'u Rwanda rero yakoze ibishoboka byose kugira ngo ivane uyu mugande kazi, umujije w'umugande kazi irahe, urangije manda ye ya mbere wiyamamarizaga kujya muri manda ya kabiri, bagashyiramo amafaranga kayabo ariko baravuga ngo ni miliyoni na miliyoni z'amadolari ngo kugira ngo batore, nako batore umunyarwanda witwa Emmanuel ugira shebuja, ubu ngubu ukora Arusha muri Tanzania, akaba ari we uzajya gusimbura uriya mugande Sebutinde, mugande kazi Sebutinde. Mu by'ukuri ntabwo nzi impamvu uyu ugira shebuja Leta y'u Rwanda yashaka kugira ngo ajye hari yirahe. Nibuka ko bimwe mu bintu Leta y'u Rwanda idashyigikira cyangwa se idakunda n'izo justice mpuzamahanga, gusa benshi bemeza ko icyari kiyijyanye cyari mu gihe kijyanye Leta y'u Rwanda ari ukugira ngo bahangane n'uriya mugandekazi urirahe, ukagira ngo kuba uriya mugandekazi arirahe bisobanuye ko ariko azafata azajya aca imanza bishingiye kuri politike y'igihugu cyabo. Yes, birumvikana ko ni intambwe nziza, ni na byiza kugira ngo ugire uwo muntu, kubera ko igihugu cyanyu kiba kimenyekana, ariko ntabwo wajya kubishyiramo amafaranga ishyano ryose, uzi neza ko n'igihugu cyawe nta butabera uteza imbere, ukajya gushaka kujyana umucamanza irahe ukanamushyiramo amafaranga na kuriya. Ni ibintu udashobora kunsobanurira. Reka nsubire inyuma gatoya, nsubire kuri iriya nkuru ya Chimp Reports. Ingabo nyinshi cyane ziragaragara ku mupaka wa Congo. Inkuru iravuga ko izo ngabo ntaho zihuriye n'ikibazo cy'umutekano hagati y'ibihugu byombi, ahubwo ko ari ukugira ngo bakore bacunge umutekano w'ibikorwa remezo bashaka gukorana. Nabyo yenda birashoboka. Ntabwo ndi bwinjire ku kibazo cy'u Rwanda na Uganda na Congo nonaha, reka nibande cyane kuri iki kibazo hagati y'u Rwanda nako Uganda na Congo n'imishinga ya ekonomi bagiye kurengera cyangwa se bagiye gukora hamwe. Mu masezerano bagiranye, iyo nkuru ndayibakorera samari mu magambo make, hagati y'u Rwanda nako Uganda na Congo, nuko Leta y'u Uganda murabizi imbere ndatubiye inyuma gato ko yaciwe miliyari 10 z'amadolari kubera ibyo barega Uganda mu ntambara yagize muri Congo, ndetse birimo no gusahura muri icyo kirego. Izo miliyoni rero nta hamwe bavuga ko Ubugande bwatangiye kuzishyura cyangwa se uburyo buzabwishyura, ariko nyuma yaho hari inama yabaye Kampala irimo abapasta abagatulika n'abapadiri bakomeye cyane, abapadiri b'abagatulika bakomeye cyane mu Kampala. Museveni ngo aza guhura nabo umwe ubwo bari Kampala. Museveni ngo washoboye kumenya influence cyangwa izi influence abagatulika bafite muri Congo, ndetse banavuga yuko banagize uruhare rukomeye cyane kugira ngo Kabila ave ku butegetsi. Bati yafashe, ubwo ndavuga inkuru yanditswe na Chimp Reports, bati yafashe abagatulika bari baje baganira nabo, ariko mu mwe byaganiriwe n'abandi bategetsi bari bahari byari uko Ubugande bushobora gukorana na Congo mu bijyanye na infrastructure, kubaka imihanda, ibikorwa by'amajyambere, ndetse bakavuga ko harimo kubaka kugera mu hafi y'imisozi cyangwa se mu kirunga cya Rwenzori za Beni no muri Norkivu. Norkivu uhasurinye, Norkivu usurinye iryo jambo Norkivu, kumva Uganda ishobora kugira kontra zo gukora ibikorwa remezo
bikorwa by'amajyambere kubaka imihanda muri Norkivu leta y'u Rwanda itiyumvamo. Iriya ni blow ikomeye cyane, ni nk'inyundo bakubise Kagame mu mutwe. Umugani w'abarafinda ni igitego cy'umutwe, ni ikintu gikomeye cyane. Kumva urabizi Kagame ashobora gukora competition nk'iriya yonyine yo muri rahe. Uriya mudamu yarasanzwe afite manda ya mbere, nta misconduct yigeze ivugwa, nta myitwarire mibi yigeze ivugwa yatuma wumva ko ugomba gucompeting. Ariko ndaza kumugarukaho mu kanya, kangaruke kuri aya makontra. Kumva rero noneho agiye kubona atari judgeship yirahe ni umwanya gusa witwa ngo uriya mwanya ari ajije urimo n'umugande cyangwa n'umunyarwanda. Ariko biriya bikorwa remezo by'ibugande muri Congo, ndakubwiza ukuri ko ubu Kagame gusinzira agomba kubanza kunywa ibinini gutekereza iriya kontra. Ari nayo mpamvu president Tshisekedi agomba kurya rimenge, kuko Kagame ntashobora kunezezwa na rimwe na biriya bintu. Nibishoboka byo kumva ko Tshisekedi yemeye Museveni agakora ne Uganda igakora iyo mishinga muri Norukivu, habwo ari muri biriya bice bya Zabeni gusa, nubwo na Benin muri Norukivu, ariko hariya Bunagana, Ishasha, Goma bahoze bavuga bati ubundi bamara iminsi itatu mu nzira, atari ko bagiye kubaka kaburimbo Uganda, noneho ko ubucuruzi buzihuta cyane bati ibyo twatwaraga iminsi itatu tuzajya tuhagenda amasaha abiri. Ariko noneho harimo n'ibindi byinshi birimo ubwo bucuruzi za trade nyine, ubuhahirane. Urumva nyine ko u Rwanda rugiye gukomeza kuba izole kuba kwense umunsi ku wundi. Ni ibikorwa bigiye gutangira, ntabwo ari ibya kera. Ariko jyewe ikintu ntaramenya, ntarasobanukirwa, n'izo ngabo zingana zityo kuri uwo mupaka. Yes, baravuga ko badashaka ko ibyo bikorwa remezo bizahungabanya n'umutekano w'abagizi ba nabo, ko abagizi ba nabo bazahungabanya umutekano wabyo. Of course umujyi w'abagizi ba nabo barazwi n'abanyarwanda ni FPR, ni ingabo za RDF barimo batunga urutoki, niho bamaze baciye ibintu muri kariya gace. Ko badashaka izo umutekano muke muri ako gace, abakora ibikorwa remezo bagomba kujya bakora amanywa n'ijoro ko umutekano wabo umeze neza. Ibyo bagende barabizi, kandi cyane igihugu gifite intelligence kizi ibyo kivuga, kizi impamvu kivuga ibyo kivuga. Reka ngaruke kuri Congo n'u Rwanda. Kagame ashobora kurakara ngo kuki atari igihe wabikoze. Uyu munsi abakongomani, inama makuru y'uyu munsi cyangwa se ataramara n'iminsi ibiri, abakongomani hanubwo ari ibintu bishyashya, ntabwo iyo bagiye kujya mu Rwanda kwinjira mu Rwanda babamaza icyumweru mbere y'uko bakomeza hariya ku mupaka, bakabashyira amahoteli yabo ku giti cyabo cya FPR, amahoteli ya FPR bategereje kuzakora ibibajyanye mu Rwanda. Ubwo buhahirane rero ntabwo ari bwo bwatuma bagirana ubufatanye mu by'ubucuruzi cyangwa se imishinga runaka. Bazi malone tete ya Kagame no guhenda batayimubwira kumugaragara, ariko byonyine ibyo bakoze biragaragara. Icyo bazi icyo barimo gukora barakizi. Ejo bundi nibwo Leta y'u Rwanda yafatiwe mu cyuho irimo ipakira zahabu, ipakiye nako ibintu bya matière première cyangwa se imari mu bintu bimeze nka za tank z'imodoka zitwara amavuta essence. Imodoka ikabeshya ngo itwaye ifite ibyo bitanka, ariko burya yikoreye amabuye y'agaciro. Barazifasha kuko ngo bashyize ibipaka ku mipaka ya y'u Rwanda na Congo, bahashyize bya byuma bimenya n'ikiri mu nda y'ibiriya bitanka, no mu mifuka, no mu mapine, aho mwahishe hose nta bujura bugihari. Cyakora hari indi raporo yasohotse igaragaza ko Leta y'u Rwanda ifite ibintu byinshi birimo amabuye y'agaciro yagiye exporta aho yavuye. Rero ubwo yenda bishoboka ko hari ahandi bakibinyuza bitarasobanuka mu bice bya za Birunga na za Karwasa uko numva muri Congo, ariko ingamba zirakomeza gufatwa. Uwo mubano rero umeze gutyo, aho restricting movement z'abanyekongo ugatekereza ko
ibyo bizaguha uzajya wowe uvuna umuheha bakakongeza undi warangiza ukavuga ngo kuki muha kontra nk'izo ngizo Museveni. Ikindi kandi Perezida Museveni ntabwo ari arakuzi arabazi ibyo byose arabizi. Niba hari undi muntu wahangana n'ikibazo cya Kagame na buriya bujura bwe n'amanyanga yo kujya gutega zambiscade muri Congo, nta wundi utari ingabo za UPDF ko ziramuzi zizi n'ibyo ashobora gukora n'imigambi ye no mutwe we n'ibyo abapanga. Urumva rero ko we ubu ibye byasobanutse. Nsubire rero kuri uriya mucamanza ugira shebuje Manuel, uriya yenda sindi butinde kuri relation personnelle y'abafitanye na Kagame, bavuga ko ari umucamanza ushobora kuba ufite inkomoko muri Tanzania, ariko hakaba hari andi masano ya hafi na Kagame ariko atarayo muri mu masano y'amaraso ariko y'imikoranire mu bintu by'imiryango, ariko ntabwo ibyo nshaka kubijyamo. Nta n'akazi yabonye, nta n'impamvu yo kubitindaho. Ugira shebuja yabaye paratikiriye wa Rwabukamba ubwo yari rektere muri Ibutare, aza kuhava ntabwo yigeze, ntabwo ari umuntu rwose wigeze upratika amategeko igihe kinini, nako sinzi ko hari n'igihe yapratitse mu Rwanda, ariko nyuma aza kujya Arusha. N'abantu ni umuntu nzi bya hafi. Ugira shebuja rero byarimo ntabwo ari we ukompetinga kuri uriya mwanya, ahubwo kubera ko yari Arusha gusa Leta y'u Rwanda yatekereje ko yenda byoroshye kumugurisha hariya muri Lahaye. Mbere y'uko ayo bakandida batangwa ku rwego rwa judgeship aho ngaho i Lahaye, habaye kampanye nk'iyo navuze yo ku ruhande rw'u Rwanda, ariko ndashaka kugaruka kuri Bugande. Uko ikinyamakuru Chimp Reports kivuga ko bwahamagaye, bwakoresheje efforts zose. Perezida Museveni ubwe hamagara mu bihugu abadiplomate bandi bo ku rwego rwo hasi nabo barahamagara basaba yuko umucamanza we yongera, umucamanza wa Uganda yongerwa manda. Urabona ko birari ibintu bya United Nations n'ubufatanye mu bihugu, n'ubwo uri kuri iriya ntebe uba uri ukora akazi k'ubujiji, ariko ibihugu nibaza ko nabyo nyine byumva ari ishema kumva bihafite umuntu. Ariko noneho nubwo yaba atari iryo shema kumva umuntu utarangije izo mande ebyiri, kandi ngo ni ebyiri nta zindi, bakora mande ebyiri z'imyaka itanu niba ntibeshye, noneho nta busembwa na buke afite, gusa kubera ikiburi cy'u Rwanda no gushaka kuvanya, kubera ko ari umuganda, yaba ari umunyagano uhari, yaba ari umunyagabo uhari, yaba ari wa Libe, ntabwo Kagame baragiyeyo kandi agasuzuguro gusa ko kuvuga ngo kubera ko ari ubugande ndeka nze ngende ahantu hose, bya bindi by'ubutindi ariko bwo mu rwego rwo hejuru, ati reka ngende njyeyo mpangane, ninshaka nzajye guseba, kubera ko yenda nibyo ntabwo mvuga kugira shebuja yize yesi Butare, ariko experience afite ni yarusha n'ahandi, ntabwo ari ntoya, ariko kumva ko agiye gukompetinga ku rwego mpuzamahanga judgeship, ntabwo natekereje ko icyo kintu ari ikintu Kagame yenda yari kumva ko biri très important, kuko ntiyigeze namuzana no mu Rwanda avuga ati fixing a problem mfite ahangaha mu gihugu zijyanye n'ubutabera n'ubucamanza, bantu baca imanza batarebye kuri merit ahubwo bashingiye ku bintu byo kuvuga ngo wambwiye icyo urashaka iki. None niba rero utaragaragaje yuko umufitemo importance nk'iyo ngiyo, kumva ngo wamujyanyira he ntago bisobanutse. Ariko noneho ngaruke gatoya kuri iyo kampanye, uravuga ati ngo kubera ko ari Ubugande ngomba gushyiramo imbaraga zose. Perezida Museveni aravuga ati nanjye
kamuhamagare abantu. Nta busembwa afite, ari muri manda ye ya mbere, agiye kujya mu ya kabiri kandi ni nayo ya nyuma. Ndabasaba amajwi yanyu. Of course yaratsinzwe, Manuel ugira shebuje yaratsinzwe, yenda n'amahirwe yari kuba yifitiye Kagame akomeza kuyangiza. Ariko ngo kubera ko gusa ari Ubugande, reka ngende mbatesha umutwe, ntabwo nabushyigikira. Sinashyigikira justice niba aretse Butindi. Ubutindi rero bwa Kagame bukaba koko bugaragarira muri ibyo, no muri iyo mikorere, aho akomeza kwiexpose no kwigaragaza atanga amafaranga yakaba yakora ibindi kugira ngo ajye guhangana, kugira ngo anezeze umutima we gusa. Ubutindi bwe ndansoreze ku ijambo nabwiwe n'umuntu wavuze ati, kera umusaza uwo mu buzehe wanjye atarapfa yari yaratubwiye ati, bana bane muzabane n'umuntu uwo ari we wese, mubane n'umuhutu, mubane n'umututsi, mubane n'umutwa, mubane n'amoko yose, mubane n'umukire, mubane n'umukene, ariko muzirinde kubana n'umutindi. Ibyo yavuze rero ubu nibwo bigaragara ko kumutindira akatsindwa n'Imana. Nguwo Kagame ni umutindi, nta neza agira, nta nareba n'inyungu na intere igihugu cye cyaba gifite, yenda mu bindi, none arashwe habiri, akubiswe habiri, ahombye habiri, abuze irahe Kongo, dore uko bimugendekeye. Ubu ninde se uryamye anezerewe anywa ka champagne avuga yuko kubana neza tanga umusaruro? Niwe cyangwa ni President Museveni? Ninde se ufite ayo makontra ya Kongo arimo deal zikomeye cyane? Na irahaye naho umucamanza w'umugandekazi arongera manda ye kandi kuko yarabikwiriye. Ejo mu kiganiro cya nimugoroba kigiye niki, tuzaganira, tuzagaruka ku byankubira makuru mashya twamenye ku byankubiri. Muzazi rero mutega amatwi izo development, nazo ni bwa butindi tuzagarukaho bwa SPR. Murare rero aharyana, mugire byiza. Mwari kumwe nanjye Jean Paul na hejuru rero mu kiganiro gihe niki. Shaka radiyiteme, wumve radiyiteme. Ni radio yacu, ni radio yanyu. Radiyiteme, ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez la radio Témé, écoutez la radio Témé. C'est notre radio, c'est votre radio. La radio Témé, c'est le centre, la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais.